abantu baba barashatse batarashatse bajya bacana inyuma yabo rugiruko y'abakuru barabigira gusa guca inyuma byiganje mu bagabo cyane kurusha mu bagore bitari n'ibyo guca inyuma bisa nkaho henshi ku isi ko umugabo yagira abagore benshi ntacyo byakabaye bitwara nk'uwo umugore ujya mu bagabo benshi yitwa indaya ibiki n'ibiki agatukwa akandagazwa gusa ntahabwa urubwa rungana nk'uruhabwa umugabo wanyanyagiye mu bagore muri menya byose ya none turavuga ku mpamvu 15 zituma abagabo bakunze kwishora mu busambanyi bagaca inyuma abo bashakanye ndi Berarime bahaye ikaze muri menya byose uyu munsi. Impamvu ya mbere ituma hari abagabo baca inyuma abo bashakanye ni ugushaka guhabwa ikuzo. Abagabo n'abasore bishimira icyo nakwita nk'agakino ko kwiruka inyuma y'umukobwa cyangwa umugore bikarangira biyeguriye. Iyo umusore aterese umukobwa umukobwa bikarangira mwemereye, umusore yumva ko ari umunyabubasha mbese ko ari uw'igitinyiro mu bantu. Ubwo nko gukomeza guharanira kubaka igitinyiro mu bantu no mu buryo atazi muri wajya ahora yiha intego z'abakobwa yita bagatangaza agomba kwiruka inyuma kandi bikaba bigomba kurangira abigaruriye. Ibi bikorwa cyane n'abagabo batifitiye icyizere bati sindi mwiza nk'abandi bose bati sindi intyoza ndi umukene mbese hari abandusha ibigwi. Uwo nko kugira ngo nawe agaragaze izina rye ku rutonde rw'abo yita abagabo akabinyuza mu kwerekana ko yabasha gutsindira umutima wa buri mugore cyangwa se umukobwa ashaka. Iyi kamera ibyutswa cyane n'uko baba bakundana cyangwa se umugore w'abatamwubaha. Ubwo ku mugabo nk'uko kumusuzugura bari kumubwira ngo we ntacyo ushoboye ahita ashaka abandi babiteguye kumubeha icyubahiro wamwimye. Ubwo rero nk'umugore ushaka kubaka uzajye wubaha umugabo wawe umuhakanyabugabo. Impamvu ya kabiri ituma abagabo bishora mu busambanyi n'irari ryabo. Hari abagabo bagirira abagore babo batabasha kumara. Ibikanishwa cyane n'uko kugira ngo nk'abashakanye babiganireho barebe uko byakemuka buri wese agakora ibyo agomba gukora ngo urukundo rwabo rugende neza ugasanga umugabo ahise yishakira inshoreke. Hari abagabo bumva ko abagore bari nk'ibikoresho byabo ntibumve ko ibyifuzo byabo bitagomba kubangamira iby'abandi nuko bagashaka kubakoresha nk'ingorofani. Ubwo abagore babinanirwa nuko bwanga abagabo bagahita bajya mu gasozi. Nk'umugabo ushaka kubaka urugo rwe irari ryawe ntirika kurusha ubwenge kandi urukundo wikunda ujye umenya ko n'abandi ari abantu mwicare muganire ibitagenda mu bikemure aho guteza ibindi bibazo. Ikintu cya gatatu gituma hari abagabo baca inyuma abagore babo ni ukuba mu busore bwabo barishoye mu busambanyi cyane. Abanyarwanda tuvuga ko ingeso ipfa ari uko nyirayo yapfuye. N'ingeso y'ubusambanyi ni uko ntipfa gutandukana n'uwayigeze. Hari abagabo baba bararyamanye n'abakobwa benshi batandukanye, kubana n'umugore wabo nta wundi bahura bikababera umukoro bikabatonda bakabona batabivamo noneho bikaba byanazambywa n'uko bashakanye adahaza ukwifuza kwabo. Inama nziza umusore yagakurikije ni ukwirinda kwishora mu busambanyi. Impamvu ya kane ituma abagabo baca inyuma abo bashakanye ni ukwikunda. Hari abagabo bikunda bagakabya bakumva ko ibyo bagomba kwitaho aribo n'irari ryabo nuko babona umugore wabo adahaza ukwifuza kwabo nuko bakamanukira iyo mu nshoreke. Abateye uko ntibita ngo wababaye ngo waciwe inyuma cyangwa ntiwaciwe inyuma bapfa kuba bumva bo batekanye amarangamutima yabo yashize irari umutima wabo butekanye. Impamvu ya gatanu ituma abagabo baca inyuma abagore babo ni uguhunga ibibazo by'ingo zabo. Abantu aho tuva tukagira tujya duhura n'ibitugora. Hari abagorwa n'akazi kabo, hari abagorwa n'amasomo, n'abandi barimo n'abagorwa n'inshingano zizana no gushaka. Ku mugabo ashobora kugorwa no kuzuza inshingano z'urugo, amafaranga akabura umutwe ugashyuha agatakara, gusa hari n'abagorwa no kumenyera kubana n'abagore babo, mbese gushaka kubaho nk'uko babagabo batarashaka bikabasenyera. Impamvu ya gatandatu ituma hari abagabo baca inyuma abagore babo ni gucibwa inyuma no kutumvikana n'umugore. Hari ingo ziba zihora zakumuriro mbese nta mahoro waziboneramo ugasanga umuntu ahozwa ku nkeke asuzugurirwa iwe yewe arebye nabi yahacibwa. Ubwo nk'umugabo agaraguzwa agati gutyo ajya ashaka abo kumuhoza.
iba kenshi baho bitewe n'uko umugore nawe ubwo batamubanira nawe ugasanga yamuci inyuma ugasanga no guhimana bati nanye ndagiye ni kimwe kimwe ro ni gushaka ko umugabo atazaguca inyuma ntugacana umuriro mu rugo rwawo. Impamvu ya kandi ituma hari abagabo baca inyuma abagore babo ni ukurarurwa n'abandi bagore. Hari abagabo batwarwa n'abandi bagore kubera kubitaho byato nato bikarangira babatwaye burundu. Abagabo nk'aba rero kugira ngo batazaca inyuma abo bashakanye kandi hari abagore bakeneye kubitaho birabavuna kandi baba banitega gukora buri kimwe ngo babigereho, ibi bikabihurizo ku bagabo. Ikintu cya munani gituma hari abagabo baca inyuma abagore babo ni ugushakana nabo batishimiye. Abantu twese turakunda, hari ubwo badukunda batadukunda kandi ibyo ntibivuze ngo kuko utabonye uwo washakaga ntuzashaka. Hari abagabo n'abagore batigeze bakunda ugasanga babanye kubera izindi mpamvu ariko mu by'ukuri nta rukundo bigeze bagirana, bigatuma umugabo ahora yumva hari icyabura. Nk'umusore ushaka rero kuzagira urugo rwiza ntuzashaka udashaka wibwira ngo urukundo utamugiriye mbere mu busore bwanyu ruzirema mwarabanye. Nawe mukobwa ntuzirike ku muntu utagukunda ngo nuko umukunda, kuko amahirwe menshi nuko wazajya uhora ukomeretswa. Impamvu ya cyenda yatuma umugabo aca inyuma umugore we ni ukwihimura. Hari abantu babaho bahimana uti wambabaje ibyo uzana byo kunsaba imbabazi simbyitayeho, tegereza nanjye nzakwishyura. Hari abagabo baca inyuma yabo bashakanye kugira ngo babishyure agahinda babateye, ubwo umutima uburemerewe yamara kumuca inyuma akumva urabohotse. Gusura umugabo ukabuhimana utya waba nawe uri kwihima, kuko iba ari nko gutema ishami ry'igiti wicayeho. Impamvu ya cumi ituma hari abagabo baca inyuma abagore babo ni ihungabana. Hari abagabo baragiye bagira ibikomere mu buzima bwabo bakabikomezanya no mu gushaka, bakaba bajya baca inyuma abo bashakanye nabo nk'inzira yo kwiyomora ibyo bikomere. Impamvu ya cumi na rimwe ituma hari abagabo bajya mu bandi bagore ni ukugabanyuka kw'ibirungo by'urukundo n'uwo bashakanye. Uko ugenda umarana igihe n'umuntu ibirungo by'urukundo rwanyu bigenda bigabanya ubukana, hari n'igihe butagabanyuka gusa kubera kubimenyera umuntu akaba yagira ngo urukundo rwaragabanyutse, nuko umugabo w'umunyantege nke akaba yirukanye muri za maraya. Ibaho ku bagabo b'abanyantege nke noneho akenshi bigaterwa n'uko haba hari abakobwa n'abagore biteguye kubitaho mu murongo ariko wo kubararura, nuko bakaba baragiye. Impamvu ya cumi na kabiri ituma hari abagabo baca inyuma abo bashakanye ni ukubatwa n'ubusambanyi. Kubatwa n'ubusambanyi ni ukuyorwa n'amarangamutima gukurira mu busambanyi. Hari abagabo baba barabaye imbata z'ubusambanyi ku buryo ibyabo byose ari ubusambanyi, yaba ku manywa cyangwa se na nijoro. Ibitera kubatwa no gusambana bishingiye ahanini mu kureba amashusho y'urukozasoni. Ibi twanabikozeho ikiganiro, rero niba ufite aka kagezo kazagusenyera kanda hano hejuru mu nguni y'ibumoso urebe ikiganiro cyagufasha kugucika ku ngeso yo kureba porno cyangwa se urebe link yacyo munsi hano muri description. Ikintu cya cumi na gatatu gituma hari abagabo baca inyuma abagore babo ni inshuti mbi. Wabyanga wabyemera, intekerezo z'inshuti ugira zigira ingaruka kuko utekereza iyo ari nziza uba mwiza zaba mbugahindana. Hari abagabo bafite inshuti mbi zirirwa mu busambanyi, ubwo rero bakabakongeza nabo bakayoboka umushinga. Ikintu cya cumi na kane cyatuma umugabo aca inyuma uwo bashakanye ni ugushaka atazi impamvu ashatse. Hari abantu bumva yuko kubaka urugo birangirira mu kubana gusa, bakazana abagore basa nk'abatazi impamvu babazanye, bagashaka kuguma mu busore bwabo n'amarari yabo badatakaje abo bashakanye. Ushaka kuzagira urugo rukomeye rero uzamenye ko kubaka bitarangirira mu kuzana umugore gusa, ucike ku tugesogeso twaba twarakokamye mu busore bwawe.
Impamvu ya 15 ituma hari abagabo baca inyuma abo bashakanye ni ukuba ahantu habafasha guca inyuma uwo bashakanye. Helpline ivuga ko kubukorera kure y'umugore wawe, kubutingirira icyizere mbese wumva utagaragara neza, ndetse no guhuza urugwiro n'abo mukorana byatuma abagabo baca inyuma abo bashakanye. Ibi ariko ntibivuze ko umugabo wese wisanze muri bivuze ko aca inyuma uwo bashakanye. Yego, byongera ibyago byo kubyirohamo, gusaba bijyamo cyane, n'ababa n'ubundi bifitemo umuco wo guca inyuma. Buri wese wava akagira kuye kumenya ko gucana inyuma aricyo kintu cya mbere gitandukanya babanye n'abadatandukanye, barashengurwa ingo zabo zigahora mu myangaro. Rero mugabo uje umenya ko guca inyuma uwo mwashakanye atari ubugabo, bityo nubona ibitagenda mu rugo rwanyu mujye mwicara mu biganireho aho kwirukanka mu bagore n'abakobwa b'abandi. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni Isaniro TV, rwa rubuga rw'abashaka ejo heza. Ngendi Berarime, ndabashimiye.